aya ni NowNow, imihanda tuyigarutseho kuri aya masaha. Umva rero, wenda ushobora kuvuga uti ndaremeye, umusirikari ndakomeye, mfite amanyenyeri. Ariko ntaho biri gukora. Erega buri ibiganiro ni ukuganira. Byahindutse. Ariko umembaga ngaha. Bwana apewe sifa. Kubera iki? Ubu nta musatsi ngira n'uyu nawe utiye. Kwibyinzara byafashe indi ntera ra. None se niba n'amakariso arabaye amateka ku bakobwa bamwe I Kigali abacuruzi bakaba bari kurira ayo kwarika uzamugwa hazaba gushirishyana Yesu urimo nibiki Ubwiherezo ry'inkubiri izamuka ry'ibiciro ryaba riri bugufi cyangwa ni kuri kubera iki mvuze ibi mu minsi yashize hasohotse itangazo rya Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda rimenyesha igabanuka ry'ibiciro by'ibiribwa none se ibiciro ku masoko biteye inkeke madamu munyamaku ngo bimeze bite Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda muri abazi ngo twibagiwe itangazo yasinye ridafite icyo rimaze kubera ko tadushyiriho amaduka yese ntabwo ushobora kwicara iwawe mu biro ngo ujye n'imibereho y'abaturage utazi uko abaturage babayeho ni gute bagabanya ingengo y'imari y'ubuhinzi bakongera misiyo y'abazajya kureba uko ubuhinzi bukora na nyir'inzu yagiye gutanga ikirego wese ubwagiye gutanga ikirego baramubwira bati tubwire ibikubabaje ati njye kimbabaje nuko umurima gwanje gwajemo inzu kanzu mfite nubatsemo bayiku None se ko numva ku mihanda bitoroshye kurya mwino bisi biroroshye wewe biri kukorohera bavuga ngo umuntu uri I Kigali akarya kabiri ku munsi akagerekaho n'akantu ka breakfast yego ngo abari umunyamayere uzi umuntu urimo urarya muri iyi minsi ni abatubozi Erega ni NowNow ni byinshi biba biri kuri iyi imihanda nagiye kubona umutwe w'inkuru ku gitangazamakuru cya Kiss FM ugira uti ngabahoze muri Just Family ngo bahiriwe n'aba diaspora murakoze cyane yari njye wasamye byo ubi nk'ifite indi bwana apewe sifa Wakwibaza ngo bimeze biti Nsubije amaso inyuma mbona indi nkuru yanditswe mu 2022 ku itariki ya 17 Mutarama ngo nyuma y'iminsi 7 yerekeje muri Amerika Jimmy wahoze muri iri tsinda ngo yasezeranye Wakwibaza ngo niye mpamvu mvuze ibi ngibi harya gukunda abagore bameze bate nkunda abagore beza pe tekereza ko ni nako guhurirana ni nayo coincidence navuga ko yabayeho donc ni imwe muri coincidence zabayeho uburyo nkunda abagore basa neza bafite n'ubwenge icyo ni nge wa mbere mu bagore bazi gusokoza neza ndi uwa mbere Inwa gusha Mugabo neza ndu wa mbere mubambara neza ndu wa mbere mafite umugabo mwiza ndu wa mbere ngo ndabanda rafukiye no mu Rwanda ku gicumbi cyabo donc incredible Kubera iki mvuze ibi rero kuva mu minsi yashize ubukwe bwa Bahati wamenyekanye muri rya tsinda nabanje kubabwira rya Just Family n'inkumi yitwa unyuze imfura Cecile usanzwe utuye muri Canada bukomeje kugarukaho cyane mu itangazamakuru
mfite ibibazo nubwo ugiye kurongora ariko mfite ibibazo ariko ibibazo mfite byinshi bizamfasha kubaka nubwo umugore yananira ibibazo byose bikaba mu rugo bivuye ku mugore akamindukana ndi kuri standard yo gukomeza kwemera kubana nawe kuko nta muntu ushobora kumva yuko ibintu mvuga nuko nawe arabizi nawe mubwiye nta muntu uzumva yuko umugore yananiye haba mu habayeho gutandukana bahita bavuga ati twababikubwiye ubona se wabona kubonye umugabo njyewe ubukwe noneho ikintu bita ubukwe nyagasani imana hatarimo imana iyo haza kuba hatarimo imana hagati yanjye n'umugore wanjye urugo njye byarangije tuba twatandukanye kera baraneze bangezeho banega n'abakobwa none njye nkibaza eske ndi satani cyangwa nsanga satani ku rugero rungana gute kurya abantu babwira umugore wanjye ngo ugiye kwiyahurura apfuye nuko atakunze kugaragaza umugore we mwitangazamakuru kera kabaye amafoto yabo yaje gusoka mana we nayo bafatiye mu mujyi wa Mombasa mu gihugu cya Kenya umwaka ushize ubwo bari bahuriyeyo bagiye kwiziza umunsi mukuru w'amavuko yabo ubukwe bwabo ubundi buteganyijwe ku itariki ya 27 Nyakanga 2023 na tariki ya 5 Kanama 2023 nkuko ineguza zabwo zibigaragaza nyuma y'uko ronitegereje iriya nkuru bati waririmbye muri iri tsinda akaba ari wari usigaye hano mu gihugu cy'u Rwanda harya buriya abakobwa binaha bakonkangaye abakobwa binaza ari nibigendera Kuri biro ribisirimutse na Sawa Protocol Agency inzobere muri hospitality dukora protocol na service mu biro bitandukanye ubukwe inama graduations conferences kumurika ibikorwa n'ibindi akaso kandi abafite ubukwe tubafasha kubutegura no kubashakira ibikenewe duhamagare kuri 07 71 81 10 49 cyangwa udusure kuri Instagram yacu @sawaprotocol Sawa Protocol our passion is your perfect event Eregani Now ni byinshi biri kuri iyi mihanda mu minsi yashize twagiye kubona tubona aya mashusho ya semuhungu ari guzobana n'uyu muzore mu buryo semuhungu wumva byagenda gute numva no guhorera andi numva wagira ngo barimo baragutera urushinge rwa mugi nyuma y'uko bimeze uko ngo kuri uyenzi mu masaha ya 5 wabagaragaye undi musore nk'uyu nguyu je te jure ngo umwana w'Imana bikomeza gukurura imaka uyu munsi icyaje kuba kumiro noneho baje gufata amafoto ya nyirubutungane Papa Francisco yambaye yamabara aranga umuryango wa LGBTQ maze bamwe bati abakatolika muragowe ngewe ndasezeye abandi batangira kuririmba bati gusa icyo naje kugenzura aya ni ya mafoto bahimba kuko ibi bintu ntiyigize abikora niba mwibuka neza aya mafoto n'ubundi bamwambika aya makoti n'ibihuha gusa agashya ikinyamakuru Vogue British cyasohoye inkuru yerekejwe n'amafoto y'umunyarwanda Mizero Nshuti Gatwa umaze kwamamara muri sinema ku rwego mpuzamahanga yambaye ubusa buri buri abayabonye bati n'amafoto yafashwe na Timok asohoka mu nkuru y'ikiganiro Nshuti yagiranye n'iki kinyamakuru agaruka ku buryo yagiye abona amahirwe yo gukina muri filime zitandukanye Nshuti Gatwa yatangiye gukina muri filime mu 2014 mu yitwa Bob Servant mu 2015 akina mu yitwa Stone Mouth
mu 2019 akina muri Sex Education yamwubakiye izina bikomeye. Yaje no kwikinamo yitwa Eric ari umwe mu baryamana nabo bahuje ibitsina. Bria nyuma yukiren abonya aya mafoto niki wamubwira ku isabukuru? Irene ntuzarwara imitezi. Bwana apewe sifa. Nuko byifashe kuri imihanda yacu kuri uyu munsi wo kuwa kane. Eregani na komeza ukora subscribe awo munsi, like, share na comment. Amazina yanjye nitwa Hirwa Redemptus.